Guys, mu byishimo byinshi cyane mu by'abanyarwanda yaba mutoza turi kumwe na Claire ndetse na Axene ndetse n'abanyarwanda benshi bakurikiye TV ya Ferwahan na umunsi udasanzwe amateka arakozwe ku bana b'abanyarwanda coach ku maso bakure barabibona biragaragara rwose na muntu ayibona ko tunezerewe cyane mu gikuri turishimye cyane navuga ko icya mbere ni ugushima imana kubera ko imana yabanye natwe ikindi cya kabiri ndashimira nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame kubera ko iyo bitabawe ngo BKR niyubakwa aha ngaha ntabwo twari kugira amahirwe yo kwakira imikino nk'iyi ngiyi so kuri twebwe rero nk'abantu bo muri handball umuryango wa handball n'abanyarwanda muri rusange turishimye ko twabashije kugira inyubako nk'iyi ngiyi tukabasha kwakira amashusho no ku rwego rwa afurika nk'aya ngaya ikindi gishimishije rero ni ugushimira ubuyobozi ari minisiteri ya siporo ari federasiyo ya handball ari abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abakinnyi banjye kubera ko uru ni urugamba tumaze igihe twaratangiye gutegura twitegura tuvuga tuti mu by'ukuri kugira inyubako nk'iyi ngiyi ntitugiremo ibyishimo abanyarwanda bishimye banezererwe ni ibintu bidasanzwe so uyu munsi rero turanezerewe kubera ko intsinzi turayibonye tubonye itike yo gukina kimwe cya kabiri tubonye itike yo kujya mu gikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 18 ni ibyishimo rero kuri twebwe no ku banyarwanda bose muri rusange Arsene ku mwana muto wakuze akunda siporo ni inzozi gukina igikombe cy'isi cyane inzozi nyinshi ahubwo ibi nibyo twari dutegereje ba mungano wa coach hari yababwiye ko ibyishimo muzarangiza mubibonye ibi ni ibyishimo ku banyarwanda mbere na mbere ndabanza nshimira abatoza federasiyo ya handball na ministeri ni byinshi byo kuvuga urabona ibyishimo byaturenze kuri mwe nk'abakinnyi ngira ngo byasabye umutima ukomeye cyane twitanze wumve ngo twitanze buri wese yumvaga ashaka gutsinda buri wese impande zose yaba bicaye n'abari mu kibuga twese twumvaga intego ari imwe ni ugutsinda koci kimwe cya kabiri kiri imbere kuri bo akazi ntikarangiye n'abakinnyi bawe birumvikana abanyarwanda barishimye yego ariko intambara iracyakomeje hari ibyo wabonye byo kubakiraho hari ibyo wabonye byo gukora kugira ngo na kimwe cya kabiri umwe mwaharenga mugere na finali ya birumvikana ntabwo byoroshye muri kimwe cya kabiri kubera ko butubaye ba kabiri mu itsinda ryacu tuzahura n'ikipe ya Maroc yabaye iya mbere muri iri tsinda ikipe ya Maroc nayo ni ikipe nziza cyane ni ikipe nayo imeze neza ifite abahungu b'abasore bajya kumera bangana n'abacu bafite imbaraga bidusaba ngo ni wa mukino w'abarabu nyine dukoze amateka dutsinze umwarabu bwa mbere mu mateka muri handball turifuza kuba dukomeje kunganya n'umwarabu w'ubundi ni ibintu bidasanzwe turamutsinze kuko twebwe n'ibyishimo kuri twebwe kunganya nawe tukaba bakabiri mu itsinda na Maroc riri imbere muri kimwe cya kabiri ejo tuzagira umunsi w'ikiruhuko ni umunsi wo kongera twicara n'abakinnyi bacu tukaganira tukareba uburyo Maroc ikina tukiga uburyo bwo kugira ngo turifuza gukina finali turifuza ko abanyarwanda bakongera kuza ahangaha bakaza muri iyi arena buzuye ari benshi cyane bakaza kureba uburyo dukina finali kandi turabijeza abanyarwanda ko umukino wacu wa kimwe cya kabiri nawo tuzawutsinda reka tubereke mujye kwishima munaruhuke amahirwe masa murakoze cyane